umwaka urashize umuhanzi nyarwanda Vigile Karuranga wari uzwi nka DJ Mira yitabye Imana ku myaka 29 gusa. Yari azwi cyane nka DJ ariko akanabifatanya no kuririmba. Yari amaze kwandika izina mu gihugu cyose, indirimbo ye isubiwemo Emmy Souke iri mu zo yakoze zari zimaze kwigarura imitima ya benshi nubwo nta gihe kinini cyari gishize atangiye urugendo nk'umuhanzi uririmba. Nyuma y'umwaka dusize urumuri rw'akanyamuneza kongezaga kuri buri wese wagiraga amahirwe yo kumuba hafi buracyaka mu mitima ya benshi. Abafana be baramukumbuye, umuryango we nturabasha kwakira irungu batewe no kumubura. What up my people, this is DJ Miller. DJ Mira yatangiye umwuga w'ubu-DJ mu mwaka 2012 aho yagendaga yigira ku bandi ba DJs cyane cyane nka DJ Karim wabikoraga nk'umwuga. Bidatinze muri clubs aho yakoraga live performances zitandukanye hirya no hino mu gihugu, DJ Mira yatangiye gufata imitima y'abakunzi ba muzika. Uko yavangaga umuziki, umuntu wese wumvaga avanga umuziki yahitaga w'umufana. Nyuma yaho gato DJ Mira yahuje n'abandi ba DJ bita Dream Team DJs. Bose bari bafite intego yo kuzamura umuziki nyarwanda ku rundi rwego. Dream Team DJs ni izina ritazapfa kwibagirana ibikorwa ba DJs bakoze mu myaka 2 gusa ya mbere bafatanyije urugendo. Hagati y'umwaka 2018 na 2019 Dream Team DJs bazanye agashya ko kutavanga imiziki gusa ahubwo batangira no kuririmba. Ibi ntibyari byarigeze bikorwa mbere mu muziki nyarwanda. DJ Mira niwe bitangije afatanya n'abandi bahanzi. Ladies and gentlemen, it's DJ Mira. It's DJ Mira. And so show put a smile on your face, nip it swingy. Indirimbo ya mbere yasohoye yitwaga Emmy Souke afatanyije n'umuhanzi wa Pop Peace ihinduka hit y'umwaka. Yayikurikije indi hit yiswe Ijoro ni Be ari kumwe n'abahanzi b'ibyamamare Butera Norris, Dream Boys na Riderman. Guhuza aya mazina byonyine byagaragazaga urundi rwego DJ Mira yari agezeho. Mu gihugu cyose iyi ndirimbo yaragafashe ku buryo izina DJ Mira ryahise rimenywa na bose. Uyu munyabirori yakomeje gutungura abafana be n'imiziki iryoheye amatwi akoranye n'abahanzi batandukanye bakora injyana zose. Ibyo yari yaravuze henshi mu itangazamakuru yari arimo abisoza, yari arimo kwandika amateka. Mu ijoro ryo ku wa gatanu Werurwe 2019 nibwo DJ Mira yambitse impeta y'urukundo Hope Ntigiyozo amusaba kuzabana akaramata. Nyuma y'amezi atatu gusa u Rwanda rutaha ubukwe bw'igitangaza. Mu kwa cumi k'uwo mwaka DJ Mira na madamu bibarutse umwana w'imfura bamwita Shani. Umukobwa yaje kwitirira album ye ya mbere. Guhinduka umubyeyi ntibyabujije Karuranga gukomeza umwuga wo gutunganya no kuvanga umuziki. Ntibyamubujije gukomeza kwigarurira abafana cyangwa gutegura ibitaramo bihambaye. Ntibyamubujije kandi gukomeza gushimisha abafana mu biganiro yagiranaga n'itangazamakuru. Bro, ntabwo kuba ngana gutya ntabwo ari ibi byimana, ntabwo ari imibu yandiye, sibyo? Nuko umuntu ararya, umuntu arafungura,
cyo kumbwira ngo nariye akabire excuse yo kutanyishyura. Uheruka kunywa igikoma ryari DJ Mira? Niga muri amidezamfu. Ngamwe uheruka kunywa igikoma. Akinyaka ngahubwo. Ni myinshi nako nkunda igikoma. Ya nywe nshuha amatwe. Inywe igikoma? Nshuha amatwe. Niki kintu kize kikuba mu buzima bwawe ariko muri mu rugendo rwa kinyeshuri. Udashobora kwibagirwa. Kidasanzwe nyine nawe udashobora kwibagirwa. Abaye wanyuma. Ubaye wanyuma mu kare ka kicukiro mu bijyanye n'ikize ni cya leta ni moka niki? Moka ni cya kindi kibanzereza cya leta. Ibizamo bya karere. Bakoze turabana 1800 mbuwa. Bo ubona narushije nawe. Nago yakoze yararwaye. Ababyina nubwo byabarakaje. Bashaka aba pasteli baransengera. Nyine bombaga ngara ama diamond ufite ama diamond. Ako nanjye kuko nakirebe nkabona nanjye mu ndani harimo ama diamond muri ngiye. Basviko dasazara. Ugiye tutararangiza. Mwaka 2020 mu gihe cyorezo cya coronavirus cyari cyahagaritse isi nibwo ku itariki ya 5 mata mu 2020 mu bitaro byitiriwe umwami Faisal haturutse inkuru y'incamugongo yuko Virgile Karuranga yitabye Imana ku myaka 29 azize indwara ya stroke itera gutuyika kw'imitsi y'ubwonko. Iyi nkuru yaje itunguye abakunzi be bose ishengura benshi. Nta muntu wari witeze ko uyu mugabo babonye aseka afite inkuru nyinshi yagenda gutyo, ariko buri rugendo rwose rugira iherezo. Ku itariki ya 8 mata mu 2020 nibwo umuhango wo kumushyingura wabaye. Umunsi wari urimo amarira menshi. Buhamya n'ijambo ry'umugore we byakoze ku mitima ya benshi. DJ Mira yasize umugore we Hope n'umukobwa we Shani. Abahanzi bamwe na bamwe bafashe umwanya wo guhicyubahiro nyakwigendera mu byangano byabo. Impano ya nyuma DJ Mira yasize album ya mbere itarasohoka. Album yitiriwe umukobwa we Shani. Kuva bimenyekanye ko ihari, iyi album yahindutse inkuru y'umujyi kuva mu bahanzi bayiririmbyeho kugera ku bafana. Nta kindi bari bategereje usibye kubona isotse. Nyuma gato byatangajwe na Hope kizasohoka mu kwezi k'Ukuboza 2020. Kandi isohoka ntiyaje nk'ibisanzwe. Album yari ihurijeho abahanzi nka Ariel Reyes, DJ Pius, Kivumbi, Amaroni, Ango Austin, Angelita Kagaju n'abandi benshi. Yamuritswe ku mugaragaro kuri televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro cyitwa Versus. Indirimbo nka Enjoyment, Home is Overhoes, No I Heads, zose hamwe n'izindi zibarizwa kuri iyi album zatumye Abanyarwanda bongera kugira agahenge kuje ibyishimo nyuma y'amezi menshi y'umubabaro. DJ Mira yari umugabo, umubyeyi, inshuti n'umuhanzi ndetse ukomeye. Nubwo yadusize, ibihangano bye bizakomeza kwandika izina rye muri iyi si yacu bishimisha kandi byigisha buri wese. Zviko da sezera ugiye tutararangiza. Dream team izabikora, say less when you chukora. City lights uzipfumbata zidufasha kumurika. Ice feet uzabikora, feel good.